Yesu ashimwe cyane bene data, ndabifuriza ngo umugisha w'Imana ubane namwe muri byose. Twongeye gushimira Imana itwemereye ikabiduhaye uyu mwanya wo gusangira ijambo ry'Imana ritambuka mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezweho nanjye ineza cyane Uwiteka, nahabwa icyubahiro we utwemereye akaduha uyu mwanya. Reka tubanze dusenge n'ubundi hanyuma tuze tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye Imana yacu nziza kandi Imana idukunda, urakoze kongera kuduha uyu mwanya w'umugisha wo kuba imbere yawe ngo twumve ijambo ryawe. Nubundi reka umwuka wawe araze abane natwe kugira ngo adushoboze kumva no kumvira icyo wagambiriye kuvugana natwe mu cyunguzi mwiza, kandi ijambo ryawe risohoze icyo ritumye mu bugingo bwacu, bisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Reka nongere mbahe ikaze muri umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Reka dusome ijambo riboneka mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo. Turasoma ibice 11, turasoma duhereye ku murongo wa 28 tugeze ku murongo wa 30. Haravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura, mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Dusome nanone ijambo ry'Imana ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura, mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro kubwa rino jambo. Tugiye kuba turebera hamwe akamaro ko gutunga Kristo nk'umukristo. Imana idufashe cyane, bivuga yuko niba uri umukristo ukwiriye kuba warakiriye Kristo muri wowe nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Imana idufashe cyane, bivuga ko nicyo kintu kituranga, cyangwa se umukristo arangwa agaragaza Kristo muri we. Nuvuga ngo hari indangagaciro ziranga umukristo, hari imyifatire iranga umukristo. Imana idufashe cyane. Niyo mpamvu natwe nk'abakristo dukwiye kuba twemerera Kristo agakora muri twe, ntibibe ku izina gusa, ahubwo tukabaho twera imbuto zikwiriye zitangwa na Kristo. Imana idufashe cyane. Ikintu cya mbere cy'akamaro ko gutunga Kristo nk'umukristo ni uko aturuhura. Imana idufashe cyane. Niwe wenyine ujye ubasha gutanga ihumure, amahoro, ibyishimo byuzuye. Niwe utanga kuruhuka kuzuye, kuko ushobora gutekereza ko nubona icyubahiro uzaruhuka ariko ntabwo bikuruhura. Ushobora gutekereza ko nubona amafaranga uzaruhuka ariko burya ntabwo biruhura. Ushobora gutekereza ko nukomera uzaruhuka ariko ntabwo biruhura. Ahubwo kuruhuka kuzuye ni ukugirirwa neza na Kristo, ni ukwakira Kristo akagukura muri bya bindi bya kera, hanyuma akaguhindura kuba icyaremwe gishya. Ngira ngo twese turi abahamya biri ijambo ry'Imana, nuko urebye ukuntu wari umeze kera utarakira Kristo n'uyu munsi uko umeze, hari itandukaniro rigaragara cyane cyangwa se rikomeye cyane, bigaragaza ko wowe wa kera nawe w'uyu munsi mutandukanye cyane. Bivuga ko rero niwe wenyine ujye ubasha gutanga ihumure ryuzuye, niwe wenyine ujye ubasha gutanga kuruhuka gushyitse, kandi kuruhuka kwiteka. Imana tugire neza. Iri jambo dusomye ni ijambo ryavuzwe na Yesu. Aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Yesu yaje mu isi kugira ngo aturuhure, yaje mu isi kugira ngo adukure ku ngoyi z'umwanzi Satani, yaje mu isi kugira ngo adutandukanye n'urupfu, yaje mu isi kugira ngo adushyire kure y'umuvumo w'iteka, ahubwo atugabire ubugingo buhoraho, atugabire umurage w'ubugingo buhoraho. Nta kindi kintu cyamuzanye. Ni ukuvuga ngo iyo wakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, uba wakiriye kuruhuka, uba wakiriye kubaho kw'iteka. Mu gihe twagombaga gupfa iteka, ariko iyo twamaze kumwakira tubasha kwakira kubaho kw'iteka. Imana itugirire neza cyane. Bivuga ko rero uyu mwanya nta wundi dufite twahungiraho, niwe buhungiro bwacu, niwe ugomba kuturuhura kandi akaturuhura dushyitse. Bivuga ko ibituguye byose tugomba kubimuha, hanyuma tukabasha kuruhuka, kuko tubonye ko ikintu cya mbere cy'akamaro ko kwakira cyangwa se gutunga Kristo nk'umukristo nuko aturuhura. Iri jambo rakunze kavuga ngo mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Niwe utanga ihumure n'amahoro mu mitima yacu ikabasha kugubwa neza, niwe ujye ubasha kuruhura imitima yacu yari iremerewe, yari irushye, hanyuma tukabasha kubaho tuguwe neza. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro, ngo kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Ntabwo Kristo yigeze adukoreza umutwaro uremereye cyangwa se ugoye, ahubwo icyo dusaba ni ukumwizera, icyo dusaba ni uko tumwemerera agatura muri twebwe, icyo dusaba ni uko duhinduka ibikoresho, icyo dusaba ni uko tumwemerera agakorera muri twebwe,
kandi agaduha cyangwa se akadushoboza kubaho ubuzima bushya bukwiriye abana b'Imana. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Hari irindi jambo riboneka hano mu butumwa bwiza bwa Yohana, ibice ni ibice 14 umurongo wa 27, naho hari ijambo ryiza cyane rivuga ngo mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye, icyakora simba nk'uko abisi batanga, imitima yanyu ntihagarare kandi ntikinye. Niwe wenyine, niwe soko y'amahoro yuzuye bene data, niwe soko y'ibyishimo byuzuye, kuko ibindi byose tuvuga ko bitanga ibyishimo ntabwo bitanga ibyishimo byuzuye, cyangwa se ntabwo biduha ibyishimo byuzuye, ahubwo ni iby'igice kandi nabyo by'igihe gitoya. Ariko Kristo we ajya abasha gutanga amahoro, niyo waba udafite ibyo twifuza mu buzima busanzwe, ukumva ufite icyizere yuko niba utabifite uyu munsi ariko ejo uzaba ubifite. Imana tugirire neza cyane, niyo mpamvu dukwiye kuba tumwemerera agakorera muri twebwe nk'abakristo, tukemera ko Kristo atura muri twebwe, tukemera ko ntibibe ku izina gusa ahubwo tukemera ko akorera muri twebwe, agahindura ubuzima bwacu, mu yandi magambo ubuzima bwacu bukagengwa na Kristo. Bizadushoboza kubaho turuhutse, bizadushoboza kubaho dutunze amahoro, bizadushoboza kubaho tuguwe neza, kandi mu gihe amasezerano azaba ataruzura ntibizatubuza gukomeza kumwizera mu gihe tuzaba twamaze kumwemerera ko atura muri twebwe. Imana tugirire neza. Rero uyu mwanya icyo nakwifuriza nshuti y'Imana nuko waharanira cyangwa se wakomeza kwemerera Kristo agakorera muri wowe, kuko tubonye ko akamaro ko kuba dufite Kristo muri twebwe bidufasha kwakira kuruhuka kw'iteka, bidufasha kwakira kugubwa neza, bidufasha kubaho ubuzima bwishimye, ubuzima bufite icyizere. Imana idufashe cyane, ubuzima bufite ibyiringiro, bitewe n'uko twamaze kwemerera Kristo agakorera muri twebwe. Imana itugirire neza. Rero Imana idushoboze twese rwose kwemera ko Kristo akorera muri twe, kugira ngo tubashe kuruhuka bya bindi byose bitugoye bitandukanye, hanyuma tubashe kubaho ubuzima bunezeza Imana. Reka dusenge kugira ijambo twumvise, n'ubundi umwuka wera arushaho kutuganiriza, kuko niwe uzi icyo ukeneye, niwe uzi icyo nkeneye, niwe uzi ibikugoye, niwe uzi ibingoye, niwe uzi ahashaka kukugeza, niwe uzi ahashaka kungeza, niwe uzi urwego ugezeho, niwe uzi urwego ngezeho. Mu yandi magambo, niwe uzi neza kandi nawe ukuzi neza. Niyo mpamvu dukwiye kwemera umwuka wera akomeza kutuganiriza, kandi ushya tuganiriza tukamwemera, tukamwumvira, kugira ngo abashe kudushoboza kubaho ubuzima bukwiriye umukristo utunze Kristo muri we. Imana idufashe cyane. Reka dusenge Imana. Turagushimiye Byiringiro byacu kubwira ijambo duhaye, wongeye kutwibutsa ko tugomba kwemera ugakorera muri twebwe mucunguzi wacu mwiza, tugomba kwemera ukagenga ubuzima bwacu kugira ngo tubashe kuruhuka by'ukuri. Ndakwinginze kugira ngo nundire kiri ijambo, buri muntu wese yakire icyo wamuteguriye biciye mu ijambo ryawe mukunzi mwiza, kuko tubonye ko kuruhuka kwiza, amahoro yuzuye, byose bitangwa na Byiringiro byacu. Reka buri muntu wese umugirire neza kandi umushoboze kuba igikoresho cyawe gishyitse. Urakoze, mbisabye mu izina rya Yesu, amen. Imana ibagire neza kandi Imana ibiteho muri byose. Mwakoze ku kiganiro Hari Ibyiringiro, ni ikiganiro mugezweho nanjye ineza gero mugishema, no komeze kwa namwe, kandi Imana amahoro ikomeze ibiteho muri byose. Shalom, shalom.